Birashoboka ko waba ukeneye ikibanza cyiza kandi kiri ahantu heza hameze neza fresh hafi ya kaburimbo. Iki ngiki rero ntikigucike, ni ikibanza kinini cyane gifite ubuso 2600, kiri hafi y'umuhanda hafi y'ino karitsiye. Ahangaha ndi kubereka, reka nze nyibereke neza fresh. Okay, ikibanza ni iki ngiki, kiri ku mihanda ibiri. Ubona uyu ni umuhanda munini ndetse kinyuraho neza fresh. Hanyuma ibyo ntabwo twegera rwose, ushobora kuba ruguru yawe neza n'abana gusa nibyo. ugiye gutura ahantu heza rwose Iki cyose nicyo, iki cyose ni ikibanza kabisa. Ushaka kugishyiramo apartment, ushaka kugishyiramo hoteli, amacumbi se, ushaka kuhashyira igaraje, ushaka kuhashyira ibikorwa byinshi bitandukanye kandi byiza byakugirira umumaro. Ni ikibanza kinini cyane kiri ku muhanda neza, urabona ko hari ibikorwa remezo, hari umuriro, hari amazi, hari buri kimwe cyose. Cyose nicyo n'aya mazu yose arimo. Gifite ubuso bukabaka 2600 kandi hafite icyangombwa cyihariye mu guhitamo ukora mitasiyo, ibintu bikava mu nzira. Cyose nicyo tukigendamo. Cyose nicyo. Cyose nicyo kabisa. Ikibanza kinini cyane gifite ubuso hafi 3000. Ko ni 2600, urumva ni ikibanza kinini kandi kiri ku muhanda hafi ya kaburimbo. Amafaranga make cyane, make cyane, miliyoni ijana zonyine kandi ziri negotiable. Tayari, iki cyose nicyo. Ubona ko kiri ahantu heza hategamye hameze neza. Hararyoshye rwose. Ikibanza kinini cyane kandi kiri ahantu heza. Iyi ni Jacob Market nk'uko bisanzwe. Kampani yanyu icuruza amazu, ibibanza, amasambu, amashyamba, imodoka n'ibindi bitandukanye kandi kabisa bya karitsiye bihendutse bimeze neza. Ikibanza kiri mu murenge wa Gahanga mu karere ka Kicukiro mu mujyi wa Kigali, ahantu heza hameze neza fresh hafi ya kaburimbo. Iki ni ikibanza wabyaza umusaruro mu buryo butandukanye. Ikibanza kinini cyane gifite icyangombwa cyihariye kandi kiri ku muhanda, hari ibikorwa bitandukanye, nawe waza ukashyira ibikorwa byawe ibintu bikagenda neza. Miliyoni ijana zonyine kandi ziri negotiable. Umuntu ni tayari yaduhamagara kuri 0 7 8 5 2 6 2 8 4 3 cyangwa se ukatwandikira kuri WhatsApp kuri iyo nomero, n'ubundi nta kibazo. YouTube channel ni Jacob Market, Facebook page ni Jado Commissionnaire Business Limited. Hanyuma ibintu bigakomeza kugenda neza kuri Twitter no kuri Instagram, ndetse kuri Twitter, Instagram hose ni Jacob Market. Turabakunda, mukomeze kugubwa neza. Abatarakora subscribe turabasabye muyikore kugira ngo mukomeze gukurikirana ibikorwa byacu neza. Turashimiye, mukomeze kugubwa neza. Ciao ciao. Tayari, urabona ko ari kuri kaburimbo neza fresh, ahantu rwose wahabyaza umusaruro.